murakoze cyane. Nyuma tugiye gutangira gahunda yacu y'uyu munsi. Murakoze cyane kuza ndetse mukadutegereza. Twagize utubazo dutandukanye twatumye dukererwa. Nyuma dushimiye abanyamakuru mwese mwahagereye ku gihe. Tugiye gutangira gahunda yacu. Kimwe mu byo nababwira tugitangira kugira ngo muze kuza kuba mukinose ahantu muri agenda zanyu, nuko kuri uyu munsi tugiye gutangira gahunda yacu yo kubamurikira iki kinyobwa. Ikinyobwa kitari gishya, yego ni ikinyobwa kitari gishya nk'uko nari mbabwiye, ariko ni ikinyobwa abanyarwanda bagiye kunywa bakacyumva, kubera ko uyu munsi kibonye ugihagarariye mu buryo buzwi. Hanyuma bimwe mu byo nababwira, tuze kwibuka kwambara agapfukamunwa, hanyuma duhane n'intera kuko hano hantu ni hanini. Birashoboka ko hagati yawe na mugenzi wawe basigamo metero cyangwa se na santimetero nkeya, ariko abantu ntibaza kuba begeranye. Kimwe mu bindi nababwira ni uko kuri uyu munsi kuri pano yacu hicaye Bruce Melody, umuhanzi muramuzi, hicaye Ushagira Mbabazi. Ni umutumirwa muri iki gikorwa, ni inshuti y'umuryango mugari. Ubwo mbavuga ibitangaza, bavuga Bruce Melody Music, bavuga music nini ya Bruce Melody ndetse na management. Ni inshuti y'umuryango ungana gutyo. Hanyuma ikindi nuko turi kumwe n'abayobozi b'iyi nzoga tuje kubabwira uyu munsi ni Brock. Turaza kugira igihe cyo kuyiganiraho mu buryo butandukanye. Niyo mbahaye ikaze kugira ngo dutangirane, kandi duhagarariye inzoga hano mu Rwanda abanze atange briefing ntoya. Ruvuze ngo ni ikinyobwa byo ndetse kiryoshye, abatangiye gusogongera mu uko bimeze. Nyuma tumwakire ni Emmanuel abanze tubwire by'umwihariko no kuri iki kinyobwa, ahe n'ikaze abageze hano mu kiganiro bose. Abakoze umuhoza w'amagambo, nagira ngo mbere y'ibintu byose tubwire ngo wakaza neza muri uru rugo rwa Luxury Garden Palace. Akaba ari mu rugo, kandi namwe nagira ngo mugubwe neza, mwumve ko ari mu rugo iwanyu. Tudavuze ibintu byinshi, tujya dutegerejeho twese turakizi. Twaje kuvuga ku byerekeye Brock. Iyi nzoga ni inzoga nziza, inzoga y'Uburayi, inzoga umuntu ashobora kunywa ntagire icyo bita hangover. Twe turagira ngo bazanye inzoga, ariko turagira ngo ntabwo mugerageje kuyimekanisha kurusha uko yari isanzwe izwi. Birashoboka ko hari abantu bayumvise bwa mbere hano, ariko hari n'abandi bagiye kuyumva kubera yuko muri hano byose bishoboka. Muri make rero tukaba turi kumwe n'umusitari Bruce Melody yari kumwe na Shadia. Bruce Melody niwe brand ambassador w'iyi nzoga muri uru Rwanda. Bagaragaye nubona Bruce Melody ubone Brock, nubona Brock ntuyitabire na Bruce Melody. Urabona tuvugana hari pancarte ihari, urabona Bruce Melody na Brock. Ubu donke arimo arasa na Brock, ubu tuvuga ubu ni Brock, Bruce Melody Brock, uko bimeze.
muri make rero ndagira ngo buri wese wamuye buroke n'utaranywa kuri buroke cyangwa utanywa inzoga agerageza anywa yumva uko bimeze. Nicyo kintu nabasaba. Nkabasaba ko munabisaba na bagenzi banyu n'inshuti zanyu kuko ni inzoga nziza muzagenda mubyumva. Murakoze cyane mugubwe neza. Murakoze cyane. Ati mubanze musogongere kuri buroke hanyuma ibindi byinshi turaza kubiganira nyuma. Agira ngo nsabe abari kuri panelist hano imbere kugira ngo nibajya kuvuga tuze kuguma kuri stage icyo abanyamakuru bari basabye. Hanyuma ikindi nanone nuko dushimira cyane abanyamakuru bamaze kwagera by'umwihariko Nyamuneka hariya hirya niho bari barimo bambwira bati tuze kunywa buroke ariko n'uru ruhande n'urwacu tuze kuza kuba tutegeranye cyane kugira ngo dukomeze kwirinda COVID-19. Hari ukuriye kandi nanone muri buroke akuriye ibijyanye n'ubucuruzi by'umwihariko n'inshingano ze. Numvise ko ni inzoga ikomeye cyane ku isi cyane ko burya ikintu gifite ugihagarariye mu Rwanda bivuga ko hari n'andi mashami hirya no hino ku isi. Nyuma rero ndagira ngo nawe tukwakire ufite n'ubundi icyo wavuga kuri iki kinyobwa gishya dushaka kugeza ku banyarwanda. Nubona Bruce Melody ubone buroke, nubona buroke ubone Bruce Melody. Ibintu bibiri biri kugendana muri aka kanya. Tugwahe ikaze. Murakoze MC nk'uko bagenzi banjye batangiye bivuga, buroke ni ikinyobwa cyiza kandi abanyarwanda babereye ibyiza. Ntabwo ari byo, abanyarwanda babereye ibyiza. Buroke ni ikinyobwa cyiza, ariyo mpamvu twagikuye mu mahanga, South Sudan, Uganda, Kenya, ubu cyamaze kugerayo. Mu Rwanda tukaba twara Emmanuel niwe representative wa buroke, so cyabagezeho munyuze kuri Emmanuel, hakaba umufatanyabikorwa cyangwa se ushinzwe uhagarariye umuhuzabikorwa ubibagezaho mu buryo butandukanye. Bruce Melody turabashimira cyane kandi turabasaba ko muzacyegera kikabageraho ku gihe. Binyuze kuri Emmanuel, murakoze kandi muryohere. Arakoze cyane. Ndagira ngo mbere y'uko tuza kwakira ibibazo ndetse n'ibitekerezo birumvikana, na Bruce Melody afite byinshi yashobora kuvuga nka brand ambassador twamaze kumuvuga n'ubundi, gusa mbere wenda gatoya kugira ngo ibyo ngibyo tubiganiho mu kanya gatoya adutegurira impapuro nibazitegure kugira ngo tubanze dusinyane amasezerano. Ibyo bavuga ko abaye brand ambassador tubanze tubyemeze imbere y'igitangazamakuru ndetse birangwa n'ubundi no gusinya. Impapuro zirahari zamaze kuhagera, hanyuma kandi na sheke ntabwo burya mu minsi ishize yaririmbaga ko byanze, ubu ngubu muraza kuza kumubaza niba aza kuririmba ko byemeye kugira ngo basinye kontra mu maso yanyu, hanyuma ikaramugira, hanyuma nibamara gusinya baze kuzana na sheke y'uyu munsi. Bihishe se tureba nawe ko mubihishe mugiye kubyerekana mufasha mushaka gukopera mushaka kuya oya nagira igipapuro kirambuye bigaragara ko ari gusinya ku gipapuro. Hanyuma ni sheke nayo bayimushyikiriza, nizere ko ifoto rwose ni amafaranga atari makeya. Iyi foto Nyamuneka tuyitahane. Yego buri gatoya cyane, metero nari nshatse twakora n'agato.
barakazigera uriya agapfukamunwa da ni menshi aya n'abavuzi voilà tubike rwose si harimo metero se perezida n'abadisibiteri tuzi twese uko turi batanu nyaboneka uze guseka kugira ngo aya mafaranga tuyerekeshe neza n'umutima mwiza nyaboneka burya nabyo biragendana hanyuma kugira ngo nakire Bruce Melody mbere yo kwakira abanyamakuru ibitekerezo ibibazo ndetse n'ibindi byinshi nawe abanza tubwire kuko agiye guhagararira iki kinyobwa mu kazi kenshi afite agomba kukiboneramo umwanya ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye birumvikana ko agiye kutuganiriza niko ari ku mutima we hanyuma tuze kuza kuguma mu mwanya umwe kugira ngo tuze kuza guhita tubaza ibibazo tuze no kuza kugana ku musozo utari bwese. Murakoze cyane. Cyambere nashimira abanyamakuru bose n'ibitangazamakuru byohereje abanyamakuru babo. Muraba agaciro ko mugiye gutuma ibi biri kubera hano bigera ku bantu benshi. Murakoze cyane kuza. Icya kabiri ndashimira management yanjye abo dufatanya buri munsi nibo baba babyibutsemo kugira ngo ibi byose bikunde. Ikindi ubwo navuga ku byo ngiye kwamamaza noneho kuko umukono wamaze kugeraho ubwo ni guhera uyu munsi ngiye gutangira kubivugaho. Nishimiye kuba ndi kwamamaza cyangwa se ari njye muhanzi watoranijwe kugira ngo mbashe kwamamaza iki kinyobwa. Ikintu rero nabonye ibyo kuri iki kinyobwa kidasanzwe ni uko gifunguzwa intoki. Iki kinyobwa gifunguzwa intoki abantu bagikoze bitaye ku menyo yanyu. Ni ukuvuga ngo reka amafunguro nanjye mubona. Yes, nabibonye ko si ngombwa kwicwa n'icyapa ushaka urufunguzo cyangwa se guhohotera amenyo Imana yaguhaye ukaba ufite insimburangingo kuko wafunguje amenyo. Yes, ikindi ntabwo ikomeye iroroshye ndabona bizanyorohera kuyamamaza. Murakoze cyane. Arakuvuga ntabwo bigeze kutubwira ibikigize ese ni iyihe mpamvu umuntu yakumva ko yava ku kindi yamaga nubwo yamaga amazi akaza kuri iki kinyobwa kuko ntabwo njye nari nsanzwe bizi cyangwa se n'abanyarwanda benshi kuko batari basanzwe bakimenyereye. Mwadufasha nyine mukatubwira birambuye kuri iki kinyobwa amateka yacyo mbese ku buryo umuntu yakimenya neza mu buryo bwimbitse. Murakoze cyane. Kugira ngo tukubwire iyi nzoga ubundi wagombye kuyinywaho kwivugira wowe ubwawe, ariko ntabwo byatubuza ko tugusobanurira iyi nzoga uru ruganda rumaze imyaka 195 ariko iki kinyobwa cyabaye international beer hashize guhera mu 1960. Ni inzoga rero iri soft bayita lager beer premium. Ni inzoga yoroshye ntabwo bisaba yuko uyinyweye igitondo tukubita reka iyo uyinyweye kugira ngo wanyweye amazi nta byari byo kuvuga ngo urumva ntabwo bikomeye cyane donc wayinyweye icyo gihe nakubwira kukubwira ntabwo wabyumva iki irahari iyi testing ejo buza buturuko bimeze. Murakoze cyane. Murakoze. Njye nitwa Bona nkorera Genesis TV. Mfite ibibazo birenze kimwe. Icya mbere ndakibaza iyi kampani badusobanurire kubera iki Melody kuki ariyo mwahisemo ko mu Rwanda dufite abahanzi benshi kandi nabo bari kuri hit baba bagezweho kubera iki mwahisemo Bruce Melody ngo muratubwira iyo mpamvu. Ikindi kibazo mfite ni umusobanuzi. Umuntu ashobora kubona na Shada yicaye hano akagira ngo wenda hari gahunda nawe mufiteho se cyangwa nawe akaba hari indi mirimo muzakora ubwo muradusobanurira impamvu ari hano. Ikindi mfite ndi bubaze ni kuri Melody uratubwira ubona ari iki
cyatumye baguhitamo muri iki gihe urusha nk'abandi bahanzi? Murakoze. Murakoze cyane. abanyamakuru rwose urumva ibintu uri kubaza niyo kubaza ngo papa ni umukatolika. Urumva melodi, iyo wavuze melodi aricyo bivuze mu Rwanda. Ubu ngubu wumvise saa moya wayumvise ubwo deja kimara bishyiramo saa moya urumva ibindi ntakindayenza. Shadia rero umufatanyabikorwa ubu tunasinya na melodi ariko na Shadia ni hejuru ariko nawe muri product dufite aba Bruce Melody Shadia nawe arimo, niyo mpamvu mubona ngaha. Murakoze cyane. nawe ugira ngo wasubize cyane. Ndi kubaza, waravuze ngo Shadia n'umufatanyabikorwa gute? Dusobanurire kugira ngo tucyumve. Ngira ngo mbona wenda gatoya Melody atari yavuga nuko nawe aragasubiza, ariko twabivuze mbere, Shadia ni inshuti y'umuziki wa Bruce Melody. Birashoboka rero ko icyo nacyo kirimo byinshi ushobora gusobanukirwa. Hanyuma kandi ni umufatanyabikorwa cyane ko asanzwe n'ubundi akora muri uru ruganda rw'imyidagaduro kugira ngo ibikorwa bigere kure. Ngira ngo nicyo ngicyo nacyo kirimo igisubizo kandi kivuga uburyo ari umufatanyabikorwa. Yego. Tunakiza kandi twongere, hari produit dufitanye na Bruce Melody yo kudukorera indirimbo ya Bro. Shadia agomba kuba ari ubwo rero Shadia urumva ko turafatanyije akazi kose turi. Murakoze cyane. yewe rumbajije ngo kubera iki bampisemo, ariko ndumva bo bamaze kubivuga. Ikindi nanjye mba numva ndi munyakazi babonye ngashoboye bampitamo. Yego, twakiriye hano turahita tugarukaho ubundi na Emi, hanyuma tugende tuvana impande zose zitandukanye. Murakoze. Nitwa Emmanuel Nsengiyumva nkorera igihe.com. Iki kibazo kirajya kuri Bruce Melody. Bisobanuye iki kuba mu bihe turimo nka coronavirus, byo kurwanya coronavirus, cyangwa se mu bihe turimo bikomeye isi yose, kuba umuhanzi ashobora gusinya contract ya miliyoni 50 uyu munsi? Bisobanuye iki ku muziki nyarwanda? Uraza kudufasha nk'umuhanzi. Ikindi ndaza kukibaza aba Bro, yarakibaje mugenzi wanjye ariko nkeka ko ntabwo nanyuzwe. Iyi nzoga ntabwo ari nshya koko, ariko nanone amakuru yayo ni mashya. Yengerwa he? Igizwe n'iki? Tubwire abanyarwanda ko amasaka arimo arayahera. Ikibazo wabimujije bavuze iki ku muziki nyarwanda no ku bahanzi nyarwanda? Icya mbere ni uko umuziki wacu abashoramari batangiye kugirira icyizere. Byatangiye kare ariko ntabwo bari benshi nk'uko bangana ubu, ndetse n'icyizere twagiye tugirirwa n'abantu ntabwo cyangaraga nk'uko kingana ubu. Ni intambwe ikomeye ku muhanzi w'umunyarwanda, kandi ni n'intambwe ikomeye ku muziki nyarwanda. Uyu munsi niba ari byo hari ibiri bukunde, niba tubibamamaze kuko bikagera aho bigomba kugera, ejo n'abandi bazaba babireba. Hari n'abagiye batambuka. Rero nishimira buri munsi iyo hagize umushoramari winjira mu ruganda rw'imyidagaduro, cyane cyane mu muziki. Nibaza ko umuhanzi uwo ari we wese ahari hose iki gikorwa cyabaho yakishimira. Murakoze. Yego, twakire ikindi kibazo. Hari undi? Hari ikindi kibazo. Murakoze. Abajije iyi nzoga ni y'Uburayi, dushobora kuba tutabivuze. Iyi nzoga iva muri Pologne cyangwa se Poland, ikaba ari inzoga yingitse. Iyo bavuze premium beer, urumva harimo ibyeri zitandukanye, ariko premium urumva ni high quality, so iri hejuru cyane, ni nziza, irayunguye. Ikindi nababwira ni amasaka. Ni amasaka ntabwo ari vodka, ni amasaka kandi imeze neza. Ikindi ifite gatanu, ntabwo ari inzoga iremereye cyane. Ni inzoga ushobora kunywa ukagira ngo unywa ji, ariko ukagenda wumva nyine umererwa neza bukeya, ukagenda wumva kimeze neza. Murakoze cyane. Mbere na mbere ndashimira abashoramari kuba barahisemo Bruce Melody, kubera ko ni umugabo usengera. Buriya wenda tugiye kujya tunywa akantu, ni ibintu byiza cyane. Hanyuma ndashaka kubaza
iyi nzoga igura angahe kubera ko ntabwo mwatubwiye igiciro ku isoko uko bimeze. Hanyuma ikindi kibazo ndi bubaze n'ubundi Bruce Melody bwa mbere n'ubundi ugize campaign runaka yo kwamamaza uri kumwe na Shadia ngo ni ibigaragaza ko wenda hari ubufatanye bwihariye cyangwa se nuko babashimira icyarimwe kuko mwigeze no kugaragara muri publicité muri kumwe, ubwo ratubwira uko bimeze. Ndumva ari ibyo murakoze. Murakoze cyane. Tubanze twakira igisubizo kugira ngo kirareba Bruce Melody ndetse n'igiciro maze kukigera. Shadibu ni icyamamare, murabizi nyine ko abantu benshi bamukurikirana, nanjye ndimo mu bamucungira hafi. Gukorana nawe biba byoroshye cyane kuko buriya ibi kamera ni ikintu nyine kimworoheye. Ntabwo ari umuntu tubwira ngo bikore gutya, ahubwo ni utubwira ngo niba ari igicupa ngomba gufata akambaza ngo uko brand itari kugaragara. Rero gukorana nawe biranyorohereza. Ikindi n'abaje kundeba wenda n'aba bashoramari bangezeho bakambaza mu bantu nshobora gutanga baza bamwizaniye kuko nawe ibyo yakoze barabizi, baba bifuza gukorana nawe. Rero bihura gutyo, nta kindi kibitera, ni ukuvuga ngo ibikorwa yakoze n'ibyo nakoze iyo babihurije hamwe babona byabasha gutanga umusaruro. Bimaze kuba inshuro ebyiri kandi rwose n'abandi bari kudukurikira bafite akazi bakazanye twahita tugacapa. Murakoze cyane. Ku byerekeye igiciro rero, iyi nzoga urumva buriya ibiciro ushobora hari ibyo twaregereza twebwe nk'abantu bayitanga ku bagiye kuyicuruza, ariko nko muri bara biterwa n'aho yimereye. Ugiye muri Marriott, ugiye muri Serena, ugiye birumvikana igiciro kitandukanye, ariko normally ahantu hasanzwe ivari hagati y'igihumbi na 500 n'igihumbi na 300. Urumva ko ari inzoga price is affordable. Thank you for thank you. Nitwa Warda nkorera Flash TV and FM. Hanyuma ikibazo cyanjye kirajya kwa Shadibu. Shadibu ni Umusilamu, akaba afatanyije ko agiye mu gufatanya n'ibintu bijyanye n'ibinyobwa nk'ibi ngibi. Araza kutubwiraho bike cyane kuri ibyo ngibyo nimba bizamworohera nk'Umusilamu. Hanyuma ikindi kibazo kirajya kuri blog. Turi mu gihe cya COVID-19, utubari turafunze, inzoga yawe kugura +3 cyangwa +5. Hanyuma clubs zirafunze. How are you gonna do that muri iki gihe cya COVID-19? Ibintu bijyanye n'ibyo kunywa biri kugenda bijya hasi kubera ikibazo cya COVID-19. Hanyuma gahunda yo kugira ngo bashaka mwayironshinga muri iki gihe iyo mwaba mwarayitekerejeho neza. Thank you. Murakoze cyane mushiki wacu. Ubwo turaza guhera ku cyambere cyavugaga kuri Shadibu. Araza kugerageza, nubwo tutavuze ko ari brand ambassador, ni video vixen kandi n'ubundi asanzwe abikora kugaragara mu mashusho. Hanyuma rero ngira ngo iyo biza kuba Bruce Melody ari we Muyisilamu niyo wari kukibazwa cyane, ariko Shadibu ni video vixen, ngira ngo nawe wenda aragira uburyo abisubizaho. Ikibazo rero kiroroshye cyane. Ubundi ibintu by'idini, ubundi Islam kuri njye ku mutima kuko ubundi niyo nsohotse ntabwo banywa amazi, urumva banywa za champagne kandi ntabwo ari amazi. So ibintu by'akazi n'iby'idini ntabwo ndabyinjiramo kuko nzi kwemera kwanjye ntabwo biba bikuye n'amafaranga cyangwa n'ibintu byo kunywa. Money comes first. Yeah, for me. No, God first. Ariko nta hantu bihuriye n'ibyo kunywa. Cyarebaga kuri blog. ibyo yavuze nk'uko bivuze twese covid tugezeho ingaruka kandi zumvikana buri wese yabyumva, ariko nk'uko tumaze kubyumva cyangwa tumaze kugenda tubimenyera, covid tugomba kubana nayo uko byagenda rwose tuzabana nayo. Ubu rero kuba turimo turonshinga blog muri covid ni uburyo bwiza bwo kugira ngo tubereke ko n'ubundi muri covid ubuzima buzakomeza
n'ubundi ufite inyota akazabura umuyigira n'ubundi kandi turacyahanga ngo twice icyaka iyo ndwara si icyaka tuyirangize bive mu nzira niyo mpamvu tubyorohereze igihe gikenewe kandi menya ko naje gusanga ko no muri covid abantu bari mu rugo aribo bamuye cyane kurusha igihe bagiye bafite akazi bakoze bakorana deriva bazajya bazibagezaho kugira ngo twakire asigaje ibibazo bibiri gusa kugira ngo n'ubundi kugira ngo tuze kugana ku musozo yavuze ngo turaza kwica icyaka ariko kandi turaza kwica n'inzara kugira ngo byose bigendere rimwe reka rero twakire ibibazo bibiri tuze kuza kugana ku musozo. Murakoze, nitwa Edi Muraderi Times. Ikibazo mfite ndashaka kumenya iriya deal ni muyisinyanye ni contrat indeterminé ni imyaka ingana aho bera brand ambassador. Ikindi kibazo ku bijyanye na activities azabakora muri iyo mu brand ambassador azabafasha ikindi ibihe bikorwa azabafashamo. Icyanyuma ndabaza Melody usanga afite televiziyo iri part of the deal ko bajya bifashisha wenda bakajya bamamazaho ibikorwa byabo kuri iyo televiziyo. Nibyo byo murakoze. Murakoze, ndumva nagendana nabinyuramo byose hamwe iby'igihe n'amasezerano agomba kumara n'imikoranire yanjye nabo wenda ndumva byo byakomeza bikabibanga. Ubwo mbivuze mbere kugira ngo bataza kubivuga. Hanyuma kuri televiziyo baramutse bashimye imikorere ya televiziyo bakaza kwamamaza twabakira, ndibaza ko bazanaza ibyo aribyo byose nta cyabibuza. Ikindi aho bihuriye rero na management yanjye niba yibutse mu gushaka akazi ibi byose bakabizana kandi management yanjye n'ubundi nibo dukorana no mu zindi activity zose. Urumva management niyo dukorana mu kazi kanjye kose ka buri munsi, rero n'ibingibi baba babirimo n'ibyo muri televiziyo baba babirimo, gusa ntibyivanga. Muziki ikorwa ukwayo n'ibya televiziyo bigakorwa ukwayo. Murakoze. Ibyo brand ambassador akora byose ni ukuvuga ngo nimubona Bruce Melody mubone bro. Biyego nari navuze ko twakira ibibazo bibiri, abafite ibibazo nyaboneka munyereke gutya kugira ngo nze kuza kumenya uko mugenza tukajya ku musozo. Iyi ni inzoga ariko se uruganda rwayo n'umuntu uruhagarariye hano mu gihugu ubuntu bwiza nicyo kintu nashaka kumenya. Ntabwo ibyo mwabidusobanuriye neza mwashobora. uruganda rwita Block Industry, niyo mpamvu nyine bibona ari Block, ibintu byose bigomba kuba Block. Hari ikindi kibazo? Jarasi kimwe dusoze. Iyi nzoga iraryoshye ariko iranahenze. Nizeye abakiriya ko byeri iri mu gihumbi na ihatari kabisa. Hano dufite ikibazo bakira gutubwira ngo birahendutse cyane tuzamura igiciro, ni rero wambaye ubuze bwihenze, ariko nawe turaza kureba ukuntu iza kuhendukira, ariko hari ukuntu ushaka kureba bakutangamo uburyohe bwayo n'igiciro ntabwo bihuye kabisa. Igiciro kiri hasi ugereranyije n'uburyohe. Yego tugana no ku musozo kugira ngo abadistributeri begere hino nabo abantu babarebe hanyuma aba nabo bazageza n'ubundi iyi block hirya no hino mu Rwanda. Mwegere hino kuri hano hino rwose babarebe, ndetse abanyamakuru nabo baza kuza kubona ko inzoga yacu cyangwa se iki kinyobwa kiraza kugera hirya no hino mu Rwanda. Abadistributeri bazageza hirya no hino mu Rwanda aho bishoboka hose iyi block yacu dufite uyu munsi. Hano zirahari. Abadistributeri bazageza block hirya no hino mu Rwanda.